Ngovanga isura ya ikanga abana. Ikanga abana. Wowe se ufite imyaka ingahe? Wowe ufite imyaka ingahe? Oya imyaka se ni ngombwa kuyivuga. Ntabwo ari ngombwa biragaragara. Eh biragaragara. Birigaragaza. Birigaragaza. Abana nigeze kubakunda ariko narabaretse. Kuko nditegura kuzasubira mu rugo iwanjye ntabwo ntabwo abo bana nkibajyamo. Nk'ubu ngubu muzani umukobwa w'ikizungerezi hano usa neza kabisa w'inzobe umeze neza ntago nta kintu mwavugana. Afro News TV. Afro News TV, new updates every day. Turagusuje kandi turakwakire kuri Afro News TV nimbo ari ubwa mbere ugeze hano turagusaba gukanda subscribe. Niba atari ubwa mbere tuguhaye ikaze. Hano rero turi Nyamirambo twaje gusura umuvandimwe wacu bamwita Nzovu. Andi mazina yivugire. Meze bite musaza? Nitwa Bahizi Venoste. Witwa Bahizi Venoste. Arias Nzovu. Arias Nzovu. Naho Imana y'imyukose. Ubwo mbese ubwo mu mafilime nitwa amazina menshi nitwa Nzovu, Maître Nzovu. Imana y'imyuko. Imana y'imyuko mbese urabona nibyo nakoreshaga muri filime mbita Maître Nzovu. Ese nk'ubu ngubu amafilime umaze gukina kuko umaze gukina amafilime menshi ubu amazina bagenda bakwita yose uyafata mu mutwe? Oya mfata ay'ingenzi. Nafashe Nzovu, Maître Nzovu, ariko hari n'izina nagiye nkinamo nitwa Gasongo, mbese ni menshi cyane, hari na byinshi n'amafilime nakene ubu ntakibuka cyane. Ayo ngayo niyo uba wibuka? Niyo mazina mbese abarangiza umusitari. Amakuru y'iminsi? Cyane meza. Twagushatse kuva mu gitondo wari wagiye? Njyewe. Washatse urambura, washatse nagiye gusura abana banjye aho baba i Kanombe n'umugore, ariko nahise ngaruka i Nyamirambo ahomba. Burya madamu atuye i Kanombe? Atuye i Kanombe. N'abana niho batuye? Niho baba. Ese wamugane nibyo turi no mu gihe cy'abana kujya ku ishuri warubashyiriye amafaranga y'ishuri na kugura amakaye? Nayembashyiriye amafaranga kugura amakaye. Bameze neza? Bameze bon. Ese Nzovu umwana mukuru ufite afite imyaka ingahe? Afite imyaka 11 aza 12 ku itariki 21 z'ukwa kane k'uyu mwaka twagezemo. Wese ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe? Oya imyaka se ni ngombwa kuyivuga. Ntabwo ari ngombwa biragaragara. Biragaragara. Birigaragaza. Birigaragaza. Birigaragaza ufite 14. 14 ubu se naba ndusha umukobwa wanjye imyaka 2. Abantu bari kureba kuri screen bari kubibona iyo ufite nta kibazo. Barimo kuyibona rwose. Niba bareba umuntu ufite umwana w'imyaka 12 nanjye bahita bampa iyo mfite. Ufite n'undi mwana wundi? Mfite umwana w'umukobwa akurikiwe abahungu batatu. Ese Nzovu ufite umugore umwe? Ni umugore umwe ngese ni umwe mfite gusa. Mumeranye neza se muri no mezi? Tumeranye neza ariko bitari cyane kuko ntabwo tubana. Mubwiye ko ngiye mba hano i Nyamirambo we akaba aba i Kanombe. Mbese ntabwo mumeranye neza we abukwe nawe ukabukwa? Abukwe nanjye nkabukwanjye. Yego turi kuganira na Nzovu cyangwa se Gasongo cyangwa se Imana y'imyuko amazina menshi aba yagiye yitwa mu gukina filimi tumusanze hano iwe ahatuye. Kumubona byari bikomeye cyane cyane batubwiye ko ngorano yagiye gushutinga filime. Iriya filime mwari gukora ni iyihe? Aka kanya se? Oya tuza kuza kukureba mbere filime wari gushutinga mwagiyemo ni iyihe? Shutinga ngiye na kubabwenge. Mbese urabona ntago ari aka kanya. Iriya filime dukunze kwikina ku cyumweru bayita Mabuja Bwenge Nzovu, ikaba inyura kuri cano bita bayita Maximedi niho inyura. Ese uri gukinana na Bwenge kuriya nk'umuntu umaze igihe kinini muri industry ya filime umaze igihe kinini kirekire cyane uri gukinana n'umwana nka kuriya baguha iriya role ubu bifata gute? Biterwa n'uwanditse buriya kandi umuntu w'umukinnyi ufite ubwenge
rore iyo bayiguhaye rore yose bakaguha urayakira nango ari kuvuga nimba bampaye ngende umuntu mukuru bakampa ndi bwenge ari umwana ari mabuja wanje biba ari difference nabyo biba ari byiza cyane urakoze cyane duhita twinjira muri ruganda cyangwa se industry ya filme impamvu nari nkubajije ko nguko akenshi abantu basa nkaho bamaze igihe kinini twita ngo ni bakuru aba legend muri kano kazi ko gukina amafilime bakunda kwanga amarora kenshi ugasanga wenda tuvuge ni urugero nka kanyombye nimba bamuhaye wenda nko gukina role runaka ari agiye nko gukina na numwana mutoya ukizamuka bamuharora kayanga ibyo bintu subize ko bikunda kuba cyangwa mbona hano mu Rwanda bitarabaho enda nko mu bihugu byateye imbere bishobora gukunda kuko iri umwagitere ukomeye bakaguha lore itakugira umwagitere harimo abakunda kubyanga ariko hano mu Rwanda kubera inda navuga nimba ari ukubera ubukene tuba twifitiye cyangwa ibiki bagushya kuri tere ukumva ko lore yose baguha wayishobora kandi koko burya umukinnyi w'umuhanga lore yose bamaze kuvuga ngo bagwe lore uri umwagitere cyangwa baguhaye lore ugize gute lore baguhaye yose cyambe nuko baba guhemba kuvuga ngo warugize uti nimba ari ubukene umuntu aba yifitiye ni ukuvuga ngo se uru ruganda rwacu rwa filime hano mu Rwanda nta mafaranga abamo ni make ntabwo ruratera imbere cyane ku buryo wavuga ngo filime ya gutunga ku buryo wakubakamo inzu cyangwa ku buryo wagura imodoka ariko turabazi benshi bubatse amazu banakomeye cyane kandi ba akenshi bagiye babikura muri filime ntubazi se wowe abo ngabo ndabaza ariko bafite ibindi bakora bashobora kuba bafite cano yabo nabo basigaye bahembwa nta kuntu nk'umuntu imba afite cano bamuhemba nka miliyoni nk'ebyiri cyangwa eshatu yanganya n'umukinnyi usiga uhembwa nk'ibihumbi nka mirongo itatu wenda ku kwezi urumva baba bafite cano ye yarayifunguye nk'urugero nka babamenya bose twarakinanye ko basigaye bafite amacano yabo ntabwo uzabona bamenya agenda mu modokari Nzovu agenda kuri moto cyangwa agenda n'amaguru ngo tugereranye sibyo wafite cano ye ashobora kwahembwa izo miliyoni ebyiri za buri kwezi cyangwa eshatu ahubwo agakoresha ba bakina nawe ashobora guhemba icumi cyangwa makumyabiri mbese ni icyo bagenda bazamukiraho cyangwa bakaba bafite bakora n'amapibulisiti bitewe yuko bize ibyo babahaye cyangwa bakaba bafite ukuntu babona n'ibiraka urakoze cyane none se wari utubwiye ati bashobora kuba bafite amacano yabo none se wowe nta cano ugira njyewe ndacyakora abandi nta cano mfite ariko ndasenga Imana nibigenda neza ndumviye uyu mwaka ntabwo uzarinda kurangira ntayifungushe hari ubufasha se cyangwa inyunganizi waba ukeneye mu bakunzi bawe cyangwa mu bantu bagufana kugira ngo ugire ibikorwa byawe cyangwa ube wagiye n'iyo cano yawe nyine abakunda Nzovu Maitre Nzovu n'ubufasha mba mbubaka bantera inkunga nange ibitekerezo nabishaka abakinnyi bashaka byana ngombwa nkanandika ariko ubufasha urabona gufunguza cano bisaba kamera bisaba mashini mbese bisaba ibikoresho byinshi kandi muri ibyo byose nta na kimwe mfite urakoze cyane akenshi muri uruganda rwacu rwa filimi ndetse n'uruganda rw'umuziki ariko wenda rw'umuziki rwo rutangiye gutera imbere cyane ariko uruganda rwa filime usanga kenshi abakinnyi bakunzwe mu bintu bakina ariko ugasanga uburyo bakunzwemo n'uburyo binjiza amafaranga biba bitandukanye ubona ari iyihe mbogamizi cyangwa ari ikihe kibazo muri rusange kibaho muri uruganda rwacu rwa filime usanga umuntu yarakinnye filime zigakundwa ntose ku buryo ahantu aciye bavuga ati dore Nzovu dore runaka ariko ugasanga we ku mufuka cyangwa iwe mu rugo nta kintu ashyira abantu nta kintu ashyira madamu ubona ari iyihe mpamvu bitera impamvu bitera urabona mbonewe kubwira minisiteri ya siporo y'umuco nk'uko yateje imbere abahanzi b'indirimbo nyarwanda ikabatera inkunga bakamererwa neza hakaba n'amarushanwa nka za guma mu rugo guma mu rugo noneho ngubwo sibyo natwe turayisaba kugira ngo natwe dushyigikire sibyo kuko ishyigikiye urabona mu Rwanda hano ntabwo sinema nyarwanda ntabwo barayikunda cyane nk'uko mu bindi bihugu byateye imbere Nigeria Tanzania i Bugande sibyo hano mu Rwanda sinzi ikibura sibyo uragenda gutya wagenda
ukumva umuntu arakubwiye ngo kanaka wampaye sibyo akari ugusaba kandi mu bigo byateye imbere bafasha umusitari agera ahantu ugasanga barambuye nk'igitenge bashyize amashiringi bakambwira ati kanaka akira iyi ni imfashanyo tuguhaye ariko hano mu Rwanda usanga umuntu agusaba agira ati timwarakize ugasanga nimba umuntu akubonye imbere ya kamera cyangwa kunyuma gukina akumva ko wageze mbese wamaze gukira akumva ko wamaze gukira wageze kandi ugasanga ese umuntu aguhembye nk'ibyo 15,000 ku munsi wongeye umaze ikimwe udakina ufite umugore n'abana ayo mafaranga nabwo nta nubwo abaguhagije urishyura n'inzubamo gusa ubwo uzakira gihe kikoko ayo mafaranga bahemba ni banyira amafilime bayahemba cyangwa babari abapatanye gukora filime hari igihe aba ari banyiri amafilime cyangwa ari abapatanye filime none se uratanga nk'ubuhe butumwa kuri kuba producer w'amafilime urabaha ubuhe butumwa bwo kugira ngo nimba bari gukinisha filime nabo bazihesha agaciro buriya iyo filime yagiyeho amafaranga menshi ni nabwo igira n'agaciro ikaba inameze neza urabaha ubuhe butumwa nyine kugira ngo bahinduke nimba bari kubakinisha ariko amafaranga bari gutanga ari make muri rusange urabaha ubuhe butumwa ubutumwa nabaha nk'abantu bakinisha filime ugasanga umuntu ageze arimo kurebwa yenda nka miliyoni nka views afite nka views nka miliyoni y'abantu barimo kumureba none ugasanga ugiye kumukinira aguhembye ayo mafaranga urumva nimba ageze ku rwego rwo guhembwa miliyoni ebyiri akabahemba ibyo 15,000 aba arimo kubungukamo cyane nibwo yagakwiriye kuvuga iti reka babakinnyi ndimo kugira nubwo twapatana buri kwezi wamukirimo kunkinira endi ukwezi ni kugira niba mbe namuha ako kajana ariko ugasanga aguhembye ibihumbi 10 mu kwezi ukinyemo nka kabiri gatatu mu kwezi ubonye 30,000 byonyine 30 se bizakumarira iki ntacyo bizakuma ni cyagiye uzahora ugenda n'ibirenge abantu bakubona bakaguseka ati twari tuzi ko nk'uyu mukinnyi aba yaraguze nk'akamoto cyangwa akaba agendera kuri moto urumva bakomeje kuturyamira cyane ese kuva watangira gukina filime ni hehe hantu wakinnye bakaguhemba amafaranga menshi ni muri Metro Nzovu wahembwa ngahe ku kwezi cyangwa ku munsi ntabwo twahembwaga ku munsi twari dufite kontra baduhemba ku kwezi bampembaga 80,000 mbona bita agahembwa 50,000 urumva 80,000 yari amafaranga navuga inkenda ndishyamo inzu 30,000 n'insigane 50,000 ndabigenera umugore abe yarya cyangwa abe yagira gute yego bantu mudukurikire murabyumva ko nimba uri umu director cyangwa uri umu producer ushaka gukinisha filime nyamuneka mujye muha abakinnyi amafaranga mubaha agaciro kuko nimba umukinnyi ari gusa neza ameze neza aba ari guhesha agaciro na filime yawe cyangwa se igihangano wamuhaye ngo akine turi kumwe na Nzovu twamusuye aho atuye yatubwiye ko atabana na madamu wiwe mwarabibonye ku mbuga nkoranyambaga mu minsi yashize ibibazo bagiranye ariko nkeka byarangira ntago birarangira neza kuko ntago turasubirana ariko nyine biri mu maguru meza kuko nk'ubu ngubu tubwiye ko waruvuye no kumusura nta kibazo rwose ubu yambwiye ko ngomba kwiha amezi abiri ubwo amezi abiri nashira ubwo nzumva ibyo azantegeka ese koko ibintu abagushinja ngo ujye ujya ngo ntuze nibyo koko oya urama nabagushinja ngo ukunda abana nibyo abana nigeze kubakunda ariko narabaretse kuko nditegura kuzasubira mu rugo iwanjye ntabwo abo bana ntibajyamo nk'ubu ngubu nkuzanye umukobwa w'ikizungerezi hano usa neza kabisa w'inzobe umeze neza ntago nta kintu mwavugana ntacyo twavugane urwo rwego namaze kuruvamo urumva ni ibintu byiza cyane kabisa iyo ufite urugo ufite abana urebera ufite mudamu ugutegerejeho amaramuko nako amahaho wagiye gushaka amafaranga ntabwo biba ari byiza kwifata gutyo tugana ku musozo hari ikintu kimwe nshaka ko tuganira kuri filime yitwa Metro Nzovu
filime wakunzwe wakunzwemo cyane cyane nk'umwacteur principal, filime irakundwa cyane ku rwego rwo hejuru, ngira ngo washobora kuba yarasohotse episode ni 8, ni episode 8 zasohotse gusa. Twa tugeze kuri episode 12 dutangiye Metro Nzovu igice cya kabiri, aga episode ka mbere. Kuko ako ka mbere Rock niho yagarutse kugasobanura avuga ati Metro Nzovu amaze amezi atatu muri koma, ariko niko twakiye konyine Metro Nzovu itihagarambeze. Iyi filime rero ni filime yavuzweho ibintu byinshi cyane n'abantu bagiye batandukanye, kandi ntiyavugwaho rumwe n'abantu nabo bagiye batandukanye. Tuyihereye ku muntu wayikoraga, abantu benshi murabizi ujye ubisobanura abantu henshi, tubihereye ku mudirector wayikoraga witwa Amzos. Yarayikoze birarangira bivaho ihabwa undi mudirector witwa Kenny ndetse na Socrate, nabo bayikoraho nyuma n'umusobanuzi arahindurwa. Abantu benshi ngira ngo inkuru barayikurikiye ihabwa pike w'umusobanuzi Rukara yakwa biza kurangira Rukara yisubirana ariko ntitwa Ruka akimara kuyisubirana yari sobanura uko ntitwamenye nyuma ukuntu byagenze. Ndagira ngo dusobanurire ko urumva ibyo bintu byose byagiye biba pika amara kuyisobanura ibyabaye murabizi bagenda baragiye babisobanura Ruki akongera akayisubirana akayisobanura byarangiye bite byaje kugenda bite ko yongeye gahagarara. Urabona Metro Nzovu igitangira dukina agace kayo ka mbere, aka kabiri, aka gatatu, aka kane ndetse na ka gatanu, iyo filime yatangiye batayisobanura. Amuzose ari we utuyobora ibintu byose. Dutangira turi abakinnyi bane, njyewe na mbona bita n'abakobwa babiri. Filime nabwo irakundwa ariko barica bavwiti kugira ngo iyi filime ibonemo abazaba yamamazamo cyangwa abakinnyi tubakoreshe tube twabona ibiraka, mbese ubwo bahise bongeramo Rock niwe wahise yinjira muri filime arayisobanura yinjira mu mushinga ku byo Rock yahawe n'akazi yuko adushakira amasoko nk'uko avuga iti Burarirwa yagushyira ku cyapa cyangwa iki kigo iki n'iki, ubwo Rock nibyo yari anashinzwe icyo gihe. Ni ukuvuga ngo uretse gusobanura muri Igwe Media, Rock yarashinzwe marketing kuko ngubwo byatangiye. Kuko ndibuka icyo gihe twakinaga igice cya mbere, cya kabiri, cya gatatu, cya kane, cya gatanu, dukina bakaduhemba tukagenda. Ariko nyuma baratuganiriza ati tugiye kubanza kubasinyisha kontra y'amezi ane. Iyo kontra twarayisinye, tumaze kuyisinya iri hafi kurangira vuba vuba bahita badusinyisha indi y'imyaka itatu. Batubwira yuko ngo nta muntu ushobora gukora publicite y'ikigo iki n'iki adafite kontra ndende. Twese dusinya kontra y'imyaka itatu, njye na mbona bihita. Ubwo kontra tumaze kwisinya, rukubwa batangiye gusobanura Metro Nzovu arisoma filime irakundwa cyane, irakundwa ariko nyuma buriya abakoresha abakozi na bosi umuntu yapfa kumenya icyo bapfuye. Twagiye kubona tubona Amuzosi na Rocky ntibakomeza kuba abakozi ba Igwe Media. Rocky ntiyakomeza gusobanura Metro Nzovu, Amuzosi nawe ntiyakomeza kutuyobora kuri kamera ubwo ngubwo. Ariko nyuma Amuzosi na Rocky baje gushinga filime bita Abapampi. Bamaze kuyishinga abakinnyi bamwe na bamwe twakinanaga batari bafite kontra bahise bajya gukina mu Bapampi. Abo mwakinanaga muri Nzovu, Metro Nzovu. Bahise bajya gukina mu Bapampi. Urabona ngiye muri Metro Nzovu hari hasigayemo njyewe mbona bihita n'ikivejuru. Ubwo dusigaye muri Metro Nzovu. Ubwo muri Metro Nzovu hagarukamo bongye bashakamo abandi bakinnyi, ari abarwana, ari abagize bate. Ubwo Metro Nzovu irakomeza filime ikazaza isobanurwa na pike. Icyo gihe kuri kamera twayoborwaga na Socrate. Ubwo ngubwo turakina Metro Nzovu itangira kubona views nkeya, kuko abantu benshi kuko Rock yasobanuraga Metro Nzovu nako Abapampi abantu kandi Abapampi bakinaga ibimeze nka Metro Nzovu, abantu bakirebera Abapampi.
none ko bigeze ababosi bacu ba metrenzo babahagaritse abapape nabo ibirahagaze imaze guhagarara no kuvuga ngo bose nyiri nirwe media yahagaritse filime abapampe yahagaritse se afite ubuhe burenganzira byagenze bite kugera yahagarika ubwo urumva ngo yavugaga yuko hari abakinaga muri metrenzovu ngo bafite amazina yiwe yandikishije muri RDB kandi metrenzo inako iyo filime ngo ijya kumera nka metrenzovu arayihagarika bo cyokora barumvikanye kuko barayihagarika ngo we yarabareze yakwiye kubarega mbese ariko abibasabye abo mamuzosi nabaroke bamwemera ko bagiye kwihagarika barayihagarika ngo metrenzo twe turakomeza turakina ariko ubwo bose wacu iranzi ko ndibuka icyo gihe hari kubunani yaraje tujya kwa muzosi turinegura bamaze kwinegura buri wese avuga ijambo bavuga yuko filime bagiye kwisubiza Rocky pike nawe hari ibintu ngo bagiye kumushinga nanone amuzosi ariwe ugiye kugaruka kutuyobora ubwo kuko amuzosi we yatangiye akazi atangira gushutinga metrenzovu arayishutinga tukira aho ngaho gato se abayishutingaga aribo ba Socrate byagenze bite barahagaze nibongera kuyishutinga cyangwa ntago bahagaze Socrate bahise bamuha filime bita rushoferi nayo yari yayigwe media none ubwo ngubwo amuzosi bamugumisha kuri metrenzovu ye ya mbere ubwo ariko twarakinye tumaze gukina amuzosi akinisha nk'udupizode tugera muri 13 aduha Rocky ngo kugira ngo adusobanure Rocky aragenda aratubika dutegereza ko yadusobanura biranga byanze kandi bari bamuha amafaranga afite kontara mu tumaze kwanga metrenzovu mbese bose abona ko netsenze vimo kugenda ihomba tukira aho ngaho gato icyo gihe ni nyuma yaho pika amaze gusobanura iyo filime Rocky yarongera yisubirana na muzosi murana shooting ibindi bice ana shootinze kuko hari na gace Rocky yasobanuye maze amezi atatu ndi muri koma Rocky yaragasobanuye ko amaze kugasobanura na kuko ntiyasobanuye netsenze vimo na gucyo yahise ihagarara no kwangwa ibyo bice birahari ariko ntibisohoka bice birahari ntibyasohotse ko ndibuka hari nka filme twakinye turi hariya zamera neza imvura yaguye mu byondo mbese izo filme ntabwo zirabitse ntabwo zigeze zisobanura bigeze bazisobanura no wango ibindi bice bya metro nzovu birahari biranashutinze ariko birabitse ruko arabifite mbese urumva mbese Rocky bamuhaye ibyo agomba gusobanura ntiyabisobanura ubwo ngubwo twebwe nk'abari bafite kontara hagiye twamaze nk'amezi nk'abiri rwose duhembwa tudakora ngiye mvugisha ukuri tudakora ubwo noneho bose nyiri umushinga abona ko arimo guhomba twebwe bari abakozi bibe biwe ngiye nambona bihita ndetse n'abandi bahise badukubita cya gipapuro gihagarika abakozi cy'amezi atatu ariko amezi atatu arangiye tubajije batubwira yuko bazaza bakatugenera none twa dufite kontara nanubu rero turacyategereje wabahaye igipapuro kibahagarika amezi atatu kuba muhagaze gukora filime metri nzovu ariko ntago ibi nta kindi kipapuro barababwira mwagarutse mu kazi muracyaraho ngo muricaye gusa turacyaraho ariko turi twako turi abakozi bayigwe media kuko dufite kontara none se wowe ubona ari iki gitera kuba Rocky filime barayimuhaye ikaba yarashutinzwe akaba nayifite filime irangira ariko ikaba atarayisohora akaba akibitse ibyo sinabigusobanura neza kuko ntago mbizi neza cyane ibyo byamenya Rocky na bosi wiwe ariko nyuma yaho baje kujya kumurega mu rukiko nanjye niyo makuru naje kumva nyura ku mbuga mbaga hirya no hino ngo aza gutsindwa ngo hari amafaranga nayo azagenera igwe media nyuma igwe media yaje kurega Rocky kuba yaramuhaye filime ntayisobanure bagiye no mukuburana hari amafaranga ubu ngoro Rocky agomba gutanga dusoza rero ese urabona akenshi biri kuvugwa hano hanze kandi bikavugwa n'abantu babo muri ino industry ya filime
izi filime zacu z'inyarwanda zisa nkaho ari izimirwano cyangwa zimbaraga zidasanzwe nka zino mama uri gukora ngo iyo bazihaye bari abasobanuzi barazica nibyo okay nge wicyo navuga mbona ko nge ubwo iyo mbonye basha gusobanura filime babona yakunzwe irimo kugira views nyinshi bakumva ko izo views zibonetse kuberaho none bareba n'amafaranga yenda urimo kubaha bagatangira bakakurwanya ndetse navuga ko ari nacyo Maitre Nzovu yazise urumva Maitre Nzovu yari igeze ku rwego rushimishe ngenda kubwira iyo Maitre Nzovu ikomeza roka kayisobanura kugeza ubwo navuga ko abakitwese twakinagamo tuba turi abakire ko Maitre Nzovu yarebwaga nko mu minsi nk'itatu nibura cyangwa mu masaha ngahe yabaga iri ku 180 ijana gutyo mbona ni filime yari ikunzwe rero ibaze iza kugeza iki gihe ikitwa Maitre Nzovu roka yisobanura amuzosa akawiyobora yari kuba ari filime nziza cyane urabwira iki Rocky urabwira iki amuzosi director kuba barakoze filime nk'iyo ngiyo ntikomeze yakunzwe muri buno buryo Rocky wayisobanuraga filime gakundwa amuzosi director way directingaga filime gakundwa Socrate way directingaga gakundwa ubu ngubu ikaba itakiri gukorwa urababwira iki ndetse urabagiye n'izihe nama kugira ngo ubutahe ibyo bintu bizongere kuba nge na inama nabagira sibyo nibakabona ikintu cyakunzwe ngo bakirwaniremo sibyo maze bareka gikomeze barangizanye amasezerano bafitanye na bosi uba wabahaye ayo masezerano nk'uko Rocky yari yagiranye amasezerano na Iranzi na Igwemed yareka bakarangizanya amasezerano bari bafitanye yamara kurangira Rocky akabwita icyo akora iyi filime ndimo gusobanura igeze ku rwego ndya irimo kwinjiza nka miliyoni nk'eshanu buri kwezi yenda Rocky akabwita ndashaka ko munyongeza amafaranga ku gapizodi nimba bitewe nabo bari bumvikanye Rocky akabwita ndashaka ko mumpaya nayo ndumva ntabwo bari kuyamwima cyangwa baramuka bayamwimye agahita yigendera naho Iranzi we bose uramubwira iki ndabona ko Iranzi icyo namubwira niyumvikane na bagenzi be cyo kwa nimba na Rocky nimba baramureze bakamuca amafaranga ndabanje babanje kugoragoza biranga bagira ubwo bamurega sibyo bamurega ndumva nimba baranamureze bakajya mu rukiko bazakomeze bavugane babinshuti ntakurakara ntakujya gute kandi icyo mbwira Iranzi ntacika intege niba na ngombwa na Maitre Nzovu ni izina ryiwe yongera ashaka abantu b'abahanga yongera igaruke nta kibazo ku bakunzi rero ba Maitre Nzovu bakunze Maitre Nzovu ibice byagiye bitambuka ese hari icyizere cy'uko iyo filime izakomeza njyewe ikizere ndagifite kuko nkirebera nko mu byiciro nka bibiri ndabirebera ku ruhande rumwe rwatuyoboraga amuzosi kuko amuzosi nawe yari umukozi atuyobora none nimba yatuyoboraga muri Maitre Nzovu nawe muri iyi minsi baramureze bamaze kumurega aravuga ngewe nari umukozi ufite kontara mu gihe bari bareze Rocky bamushinja kuba atarasobanuye filime amuzosi nawe baramureze bamuregaga iki se wa amuzosi bavugaga yuko atigeze akinisha Maitre Nzovu ariko amuzosi akagira ati nari gukinisha abahe bakinye kandi mwari mumaze kubakubita impapuro zibahagarika ubwo ngo niko byagenze ariko ndumva rero amaherezo Rocky nako abaposi bayigwe media bashobora kubwira amuzosi akonye agasubira mu kazi kiwe kuko n'ubundi aracyari umukozi wabo sibyo aho kugira ngo urumva njye uko mbireba amuzosi nawe ashatse bibaye ngombwa nawe yanabareka yabwitse se kuki mwampagaritse nimumpa igipapuro mwahaye abandi bakozi njye nimumpa igipapuro kimpagarika muri covid icyo gipapuro amuzosi we ngo ntacyo yabonye ubwo urumva rero bashobora kumusaba kuzagaruka gusobanura muri Maitre Nzovu nanjye ku cyiciro cya kabiri natwe twari abakozi dufite kontara turi abakozi babo bashaka kutubwita mwebwe ntabwo dushobora kubishyura muracyari abakozi bacu reka Maitre Nzovu tuyikomeze urebye ni hagati na hagati Maitre Nzovu ishobora gukomeza nk'uko nanone yahagarara ubwo Igwe Media nimba ishobora gusubira kuko bari barayihagaritse iramutse isubiyeho igasubira ku by'amafilime
urumva metro nzovu twazayikomeza ubu ngubu iyo ugiye kuri YouTube murushakira aho umuntu ashakira ama video agiye kureba kuri YouTube iyo usacinze metro nzovu nta kintu kimubona ese byagenze bite filime yakuweho burundu kuri YouTube ntago izongera kugaragaraho ese igwe media kuri YouTube ntikibaho byagenze bite byo nange nange abantu barabimbwiye yo mbese ni nko bahise bayikuraho bashyiraho y'ibiganiro ibiganiro ubu ngo hari igwe media y'ibiganiro aba ntabwo yitwa igwe media yaragaze hari ndi bita ngo nimba ari Dream TV sivyo Dream TV ya ikora wishaka ikoraho Tino ikoraho Tino ubu yahoze ari igwe media ubu ngo yabaye Dream TV urumva iby'amafilimi barabihagaritse bakora y'ibiganiro nta kuntu bari kukomeza kugumishaho igwe media kandi igwe media ari amafilimi ngo bayishyireho y'ibiganiro bahise igwe media bayihagarika bashyiraho y'ibiganiro urakoze cyane ngaho rero tugana ku musozo bwa nyuma gira ikintu ubwira abakunzi bawe unababwire se muri no minsi uri gukina ize filime baragusanga he nyina abakunzi bawe muri rusange kugira ngo nimba ari umuntu ukunda nzovu wakunze metro nzovu n'izindi filime nyinshi wagiye ukina ahantu bagusanga muri no minsi ni he ngiye ntabwo nacitse intege mbone yo kubabwira nimba metro nzovu ihagaze ntabwo ari umukinnyi wo wapfuye ndahari nimba utakiye muri metro nzovu ushobora gukina no mu zindi filime nyuma yaho nahise nkina muri filime bita indamu inyura ku cyogajuru TV nkina muri filime bita bwenge nzovu sibyo ni filime inyura hiyo ngiyo inyura kuri ntuzaye nkunda kuyibagira kuko nayo bahinduye izina bayita ndayibagiwe neza agwibuka neza yego turaza kuyibashakira turaza kuyibashyirira ahubwo iyo filime nta zindi n'izindi cyane hari niyo ndimo gukina inyura kuri Musana TV ariko ni ibintu bigiye kuza vuba babyita nimba ngo ari plate mbese nambara ibintu bikanga abana by'ibiki n'ibiki mbese kuburyo umwana ambonye yagira ubwoba kuvanga isura ya bikanga abana nibyo se koko isura ya bikanga abana oya isura njye ntabwo ikanga abana ahubwo abana barayikunda ubu tuzanye umwana w'uruhinja akakubona yahita aseka cyangwa yarira aseka ubundi se aho ntuye hano Nyamirambo si nturanye n'abana ubu ni ukuvuga ngo umwana akubonye yaseka yaseka rwose ahubwo abana bahita bavuga iti metre nzovu barishima cyane none se hano mu gipangu ko nta bana tuhabona umenya gute ko abana bakubonye baseka oya abana barahari rwose n'imbere yanjye yarahari ndimo kumureba ndana kare umwana nzovu ni iki se ni umugabo se ari mukuru ntabwo ari mukuru cyari umwana ari mukuru kabisa ntabwo ari mukuru